Urangu ni karara. Ira ni ndaya nuza sabe imi mugisha mana. Sina amagambo ukoresha. Ira ni ndaya sabe akaruta kandi karakamera muhiye. Sabe azi cyo bitaka gambane n'umu ngubu sabe. Sabe witonde aho uri hose sabe witonde. Urango cyacana niwe mbwira wowe. Ngabasilamu ngo uri umunyamakuru n'icyamakuru ngo amubazaga ngo umusilamu ngo nakara gakecuru. Ndi umusilamu usona nyoko banoza shahadu. Isona nyoko banoza shahadu cyangwa isona nyoko barambwiriza iyo tujye mweza Ramazani gufunga iminsi 30. Wiyime. Mwe gutukana se cya batubije gutukana. Oya nokatukanine mu ruhamu zabase. Cya gutukana ni bibi. Ariko we boss ko impaye. Oh. Mugereranyije nk'iribuye rumva rumva ryatangwa mu musada ryatangwa mu musada ruhurura zose ziri hano hepfo maze zabuze uko bigenda zizora zijyanamo imyanda yose niza rwamara zifata rwamara zikamanuka he na Nyabugogo wowe umeze nk'iribuye umuntu yakubakisha ruhurura kanarikandagireho Bosco ndakwiyamye Bosco ndakwiyamye Bosco kabuno kifi ndakwiyamye n'ikindi gihe uriya mukecuru ahaye miliyoni 2 ngo barebe siyaga ngo murara abanyamirambo igira ko yuko ndo murara abanyamirambo bya ibyo byo nibyo ati genda urumva uhiga uriya mukecuru urumvise muko ikiganiro gishaka gusebya ngo inurebe yego Wabyujije ibyo nakore ngo nkwinurebe ngo nasabe ngo nshanga ngo kugira ngo mitandukanya ngo ringe ibyo aragore ngo kagangana n'umuntu nashaze kuvuga komonyo ko wari wari njye mbahuza ntuzabikate Yes, reka nongere mbasoze mbifurize gukomeza kubuka neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakunda kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu tubageza kamere mu Rwanda nsuhuza abadukurikira ndetse mbabwira yuko ariho natwe dukorera nsuhuza abantu bari mu bihugu bitandukanye hano imbibi n'u Rwanda nsimbukira mu ba diaspora mbabwira ngo namwe turabazirikana kandi turabakunda cyane nge nitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya muhana mu biganiro bitandukanye aho uyu munsi twagarukanye na Isiaka manager ku kagofe k'umweru eh ibi no butonde Tom American Classic yego harifa yego niba ari harifa United States eh nako gashireho Isiaka umeze neza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyewe nitwa Cheketu, Cheketu, Cheketu. Dakina n'abana ukina n'abanyana. Siratandukanye mu bice bya itandukanye, sibanganya inkuta na senye nanga isa na mitima kubankuri cyangwa uramagaye. Sigaye ni uzi ari ni tano. Meze neza nashima Allah subhanahu wa ta'ala nyine muhe nyine mbabazi gafuru rahim. Amina. Yego yego. Assalamu alaikum. Twagarutse muhi. Twagarutse na Isiaka manager ushize baramunyishije barambwira ngo Isiaka uzamutugarurire twikundiye ku na tera story cyangwa se urya ganira none yigarukiye. Eh. Uraho neza na none. Kate. Uraho neza. Sibe ntago bakivuga. Wara basingurube ntago bakivuga. Abarongorwa mu kibuno ntibagiye baravuga by'uduceje. Yawuzo. Twataye induba muri bya bishimwe mu karere ka Gasabo. Yego, igasanze. Ubara abandi tuje ko babanye nanone. Ugira gutya. Ati nange nza nubwino kubyo karara yatangaje ubaramanutse gake gakeya. Ugeze muri karitsi nshaka kuvugaza kutubwira. Ubu tuzaniye mama wahaye sabama atanya amata cyane icyaye. Tuyihere inkuru neza. Yamuhaye amazi. Mm. Amuhicayi mm. haramuhururiza yego
yirinda abagome n'abagambanyi yirinda babandi babona umuntu asambira ku muhanda bataya batabara yirinda babandi badatangira amakuru ku gihe yego yirinda babandi baza muri karitsiye no mu mudugudu batiyanjuje yirinda twadukuri twivuze ivuze imintwatu icyare nyingo bariya ubu noneho twamugarukiye ngo tuje kumukubita rukaye turamukecho ngiye guhabana ubanyina na base na mamukasi nawe ndi wabo nawe ndare wabo na n'undi ari kuvuga ngo wase na nyina uramamagaye uramamagaye oya ngiye gukubitira mu cyicu muri twa Bosco Empire umwitira mu cyicu wa mwana wari ufite nimuvuga n'abamwamamaye n'umbwira niba umwana wari ufite kuri yitwaga ngo nimba ari motari cyacana yacacanye mu biki bitabaye ngo ni simukadi ukabita inzoka iryo jambo uzi kwita umuntu inzoka ngo n'umuntu wese nka simukadi ndaje nari ndagwanyoka tugaragwe ku muntu utarayezwe tuzi ko mama w'umuntu ari umuntu ukomeye tuzi ko umubyeyi wese yaba nyoko cyangwa tuzi ko umwana wese amenywa nande na nyina na nyina umubyaye urita umuntu ngo agakecuru ni nyoko iyo uvuze agakecuru uba ubibwiye ababyeyi bose batubye n'abakecuru vuga umukecuru uvuga ngo agakecuru ni nyoko ngo agakecuru kanjye kandekere nagakunze nkareba kandekere wa mujya waramwe gito wazagarutse koko turanamukumbuye reka twigarukiye mu murenge wa Nyamirambo ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali yego tubarwa mu Kiyovu twamanutse muri hafi yo kwa perezida hari mu Kiyovu cy'abakene attention oya hari amazu barasenya hagiye hari baravuguri hino noneho Rwampara impande y'ikigo ahari cyashika ntoya hepfo guhawe bitaro by'abasilamu assalamu alaikum much respect Paul Kagame kugipfunsi rabe abasilamu bagira iki ibitaro bya bagira ibitaro bagiye n'abasilamu bitaba imana bakabogereza hariya babakorera isuku umwana baravuga ati abasilamu turaye imodoka z'ubuntu n'ubundi imodoka kujya gushyingura imodoka zirahari yego hariya aho hafi rero niho murenge save yahuriye n'isanganya arasitara benshi ngo yabutse ku gipangu reka no kwivuga abadukurikira none uko sinjya kwa nyoko none uzanywe niko ntacyo uzamarira ahubwo kora subscribe yego kandi shimira abantu bambaye hafi nkaba ngiye kuzuza 100,000 by'abasaba macheswe harabura icyatara cyonyine mu cyuzuzi tugomba kuzuza uyu munsi uno munsi kibihaye umugisha mbihaye umugisha n'abadukurikiye babe hano umugisha muhirengire gutya ndebe imihanda ubundi sinyanya muri ubu butiko urabizi ko uri imfura kabisa imfura nizagituma maniberaho ariko nicare ndebe iby'imihanda abantu bavuga ubugambo batageze bavuga ubugambo mene nka yambwa igiye guhigana hari inyama ipira yo sha warabibonye yavunikiyeyo avunikiyeyo ariko iriya nka yatikiye inyarwanda pana ya nka ipondezi aho noneho aho za nyama noneho zari ziri yambwa ngiye nageraga nihumuriza ese yatikire he ese iriya nka avunikiye he ese iriya nka bari bagiye he banagiye uri kuvuga inka ngewe ni urugero ubundi ushaka kumenya urumva ahantu hari ibiryo sibyo urabona ahantu hose ari inyama imbwa ziza guhiga inyama ndabeshya se ariko ngo niyo ushaka buriya gufata imbwa ntushaka inyama none ufate ufatiye mushyare mukeye izajya ishaka ibyo yibanga ijye hejuru buriya n'igisigo nacyo uzagicunge nivira ku mumena i Nyamirambo wateze akamoto n'igitsi warakennye warakennye nakennye by the way utanese wa mukarita ufite umutwe nk'uw'ihene cyangwa ufite umutwe umeze nk'uw'igice nawe turamuvuga baretse gato yego mba nimanuke saa moya n'igice za mu gitondo sha mba kubona video watanga ati hari Rwampara nahere kuri 40 ureba ngenda ndeba mu ka video hari utwatsi narebaga hari n'itiyo narebaga ndamanuka ngeze ku bitaro by'abasilamu biranga ndakomeza hepfo gato mutamara n'utwatsi atahaniko ariko rero utwatsi n'abatahaniko ariko nawe igipangu cy'icyatsi kiri hirya nako cy'ubururu abatanu hantu hagariho
kira gipangu kira gipangu cy'ubururu oya ati naha cyangwa se nahanga dukishije muri make zamuka hari wahise uzamuka bandakase eh bamutimbwe burakase ndakamujya guca n'urugendo ndari mu ndahuri eh mitangira gutya magara uritegereza neza ngo ufate amashusho bebe yatyo munyepfo ndavuga ati wapi nagaririya niki yati imana zo kukivambasi twatwatsi turacyazamuka ndavuga na ati yego Yesu wabimenye naye nagiye nta kamera amagaye umwana nawe wanyinishije wa mwana we buriya mvuye mu kiganiro wa mwana we wakinishije ceketu ceketu ariko uri inshuti yanjye nyama muri ndakuvugira umuntu wakwise ngo cyangwa se mukadi imana imworohereze wabonye na wa muntu wabwiye president wa Afrika tujye kwa president wa Afrika bazi ko njya mu ngabo kubera uburyo ndeshye bahita bamuza undi muramati ngo muhagarare ne turi ko mutareshye tuba tume tubwo ndamuvugiye banamuga ati ngwino bazanye kamera dushyizeho tugiye kubona utuntu umuntu w'umu agent turatama ngo n'umwe n'umwe na bati sisite byabarana ngo ntabwo mbizi ngo ariko hari umuntu n'umvishe ngo abigane uwo ninde wende biganira ngo n'umumama arumva ngo abiganiraga ngo nawe ngo yari ari muri abo batabaye umuntu ngo waguye hano atuye aramwe ati cya gutya umanuke nuko atagutya urasanga hano hari inzu y'umuntu uravugurura bandije mu gipangu ndavuga ati nah nyihajya ati nitabona umumama tuzi na benzi imyaka myinshi kuko ngiye maze imyaka 25 mu biryogo 25 yabatuma mukani wowe ati yabatabaye mu rungi sabati mu rungi sabe simunsi yabatire baka video siko umwana wanjye akanyoreza mbwa ati mana ziko bagushyira muri video ati renga inkuru mbwira ati uno muntu se uramuzi ati uyu ni umustari w'umuntu wa mbere mu Rwanda ufite YouTube channel irenze ifite subscribers miliyoni zirenga ati ntabwo umuzi uyu ni we sabese ndabese nasize amakuru ambwa ati ndayazi wa mama ko ati hoya sinjya mu bintu bya YouTube urabizi ko Danny Vumbi yaririmbye ngo yamuteye injuga arandinzi ati mbafite ijambo ati uyu mujyana turaba danje ni danje mwana wa mama namutenze ugashira mufata anza kongoraho abana bose ngo barumiwe bifata kumunwa abanda ati ni danje ishyamba ryahiye muhira amagira uti mucyacu mutenze ngo mutenze ngo mutenze njuka barambwa ati kuya nkwe no amakuru yose ngumbitemo wa mwana narambaye iyo video ngwari wa ibya miliyoni byo turaza kubigarukaho kubitamo agatambaro kubitamo ukweto urumva turagenda tugeza aho bita ngo kuri freedom byabereye yego imvura ni umugisha kereka iguye yati yana za ruhura zora zasamye zivuga ibitabaho yego zimyaho ziteretswe wabyumvishe muyi umumama arangije ambwira aya amakuru agiye atandukanye yo mu bice bigiye bitandukanye aho dusura abagiye batandukanye abamaye inkuru nyamukuru nabati wa mumama we uravugisha ukuri na musilamu ujye ubeshye ati ndagapfusha rukara aravuga ati mwana wanjye uko ngana uko ndije uko ndije ngana uko ndije ngana uko mama ibyo uvuga nuko arambwa ati mwana wanjye ibyo uvuga nukuri ese sabe wabonye hano katereka reka ati icyo ni ikinyoma kiranyagisha atereka reka ko bavuga siko bava gusamira gataru kwa hejuru akagwara umugabo wagize gute umugabo wangwinurebe aje mu gipangu araba ati cyepo ngo kibonye harari igipangu gihari abona atarangaye yego kubona kano kaza k'abagenzi umuntu aturukaga hari haruguru akagira agatsikira yari atarutse ese koko wabonye nyerera atsikira ati ntabyo nabonye wabonye iki atahantu twari turimo turatekera byo byo nabo rwe kwa muganga tuye bifashe n'abana bo mu irerero urumva tumwaraje ambwa ati tabukatabukureba nibera hari umuntu anyere hari yaratsikira uwo mumama navugishije n'ukuri imbere y'imana ibyo yambwiye arambwa ati nasaza umugabo afashe gutya akaguru atabaje no kukarambura mugiraho ahubwo uko yamubazaga yamanuraga ingofero akayishyira mu maso uko yamubaza akamanura ingofero akayishyira mu maso agiye kubona abona hepfo haje umukobwa arimo arazamuka yiyuhanya abona atangiye gufata sabe ateye kumwiyegamiza wabyumvishije ariho andi yabazaga uriya mukobwa uriya mugore ati uno ni umugabo wawe
mukobwa araceceka arongye ati uno ni umugabo wabo ati ni umugabo wanjye agiye kubona abona umudemo afashe telefone arimo arahamagara ngo mubanguke agiye kumva yumva umwana amubwira ati mukecu hanyuma baragukamera harahefa arebye tubona umujyama wambaye iki wambaye agapfukamunwa n'ingofero ubona ko abashe kumumenya we ntabwo abashe kumumenya kuko utazaga ibintu by'abasitari bana n'aba mama babaryogo n'aba mama babaza ngo umukire mwiza ube bakawukwereka n'aba mama bwati ndashaka umukire w'isani bakawugutekera nawe nababwira ati inyama nziza batetse mu gitunguru zimera gute bakabikubwira ariko nubabwira iby'iyi mihanda ngo showbiz na umwe ngo showbiz ari kiriya gigusobanurira babyushije nita ku bantu bafotoraga ajya kuba babajyama bafotoraga nibo baje gushaka guterura nde sabe umugore akaba wamukeze akaba ko mbona uno muntu ari umusirimu wa mugore we uyu muntu umupfana iki ariyo mpoza kuriya batumbwa wanjye kumvise ko yikanzemo no muri video yikanzemo nyine abona ari ibintu bidafututse abona wa mugore burya ahamagaye abantu baje bakamera nk'aho baje gutabara ahubwo abonye ko byanze aribo baje bagiye bote baramuterura bamujyana mu kimodoka urabona hari imodoka yitwa sanonati ipana nk'iyi ngiyi hano hantu ni heza urimo kureba sabe baramufata urumva yego bamushyira nk'ahari bamuryamisha bamuhisha munsi y'ikimodoka cya gihari abadukwijyamo kubyumva bamuhisha munsi y'ikimodoka kandi ubwo uwo mukecuru arimo ati mujyane umuntu kwa muganga mujyane umuntu kwa muganga nyine bakabyirengagiza ngwino ndebe na bariya bajyama babiri hepfo ngo hari n'abandi bakobwa batatu bahagaze ntabwo bagaragaye ko iriya video ni ukurikirana n'umuntu turimo bamujyana kuri icyo kimodoka bamushyiramo nyine bashaka guhunza uburari kandi kuva ngo byabereye kuhava ni iminota ibiri kumugeza hehe ku bitaro bya Rwampara birangira umugore bati bano bantu simbazi nimba nabona umuntu usobanutse ameze nk'umusirimu ko ari mutwara se arahamagara ahamagara muri kuri irondo muri uwo mudugudu amwohereza irondo ryo ku manywa ahamagara mu mudugudu babonye ibintu ari danje baramutera bamutetebanye bamujyanye ku bitaro bya Rwampara umukecuru arahamagara umuntu bazanye aho ngaho amagambo wari ushinzwe kuri resebusiyo umuntu ugize ikibazo aha n'aha gutya gutya bamuza ati bamuzanye ariko tumuhe taransiferi yo kumujyana Nyarugenge ku bitaro mu bitaro bamujyana Nyarugenge umukecuru amagana Nyarugenge nyajya mu bati umuntu arahageze umukecuru ntiyongeye kumenya aho byarangiriye none cyo cyo kiganiro cyasohotse bamwereye n'umuhungu wa mwese n'abandi bantu yagiye kuri cyano ari nomero za saba ahamagaye ngo ni kompozi ariko natwe nyuma twajyagayo sabe rero umukecuru yarakubwiraga ati ngewe umugera nkandi ko yanunamaga babandi bafataga paparazi bafata igice cyo hasi urumva nimba wegera umuntu gutya uba wumva umufuke akumva umufuke w'inzoga nta muntu utanywa ati numvaga yasinze kunywa leta y'u rwanda yatubwira ngo tunywerese tumwe mu rugero nta muntu utanywa kereka umurokore nk'ubu nkanjye si n'abanywa fanta abandi ngo inyange sinzi uno munsi nanjye uri umusiramu uri icyayi wanywa icyayi wabyumvishije yego sabe yinywere icupa urebye ahantu sabe akayira yari amanutsemo bigaragaza ko wenda ngwino ndebe urumva ntabwo nava ko ntacyo aziranyeho na sabe baragifite kwa ko baraziranye bashobora kuba babivire mu biryo kuko uramuhanda uva muri porosesi ukajya hasi mu rugunga cyangwa kuri seke bashobora kuba babivire muri makoko bavuye kurira gatogo bakamanuka gake bakimuye mu kayira gake gake urumva wenda sabe agasigara inyuma ngwino ndebe yamanutse yagera urumva hafi aho ngaho akaba yanyereye akagushya akaguru yego nubwo ngo sabe ngo yaravunitse ari amavido mureba mbese sima ntabwo urari sabe ni ifoto iriya ni fotoshopu iriya ni fotoshopu mubona ko bamutetse mu kagari ukuntu iriya ni fotoshopu ikintu yabaye we yarakobotse n'amaraso yavaga ngo ni amaraso makeya urumva ahubwo ukibaza muhire mu nyurabwenge zacu sabe ntabwo bivanye yuko atari kumwe na ngwino ndebe yego ahubwo umwe yasize undi mu kibuga kuko akimara kugwa ngaho nta n'iminota ibiri yashize ngwino ndebe ataraza gutabara kuko ako kayira kari akayira ko muri karitsiye
ntaga nakayira kanyuramo buri wari wese hasha kunyamo nk'abantu babiri abandi bakaza shenwe no ticumi abaye baraho ngaho nibo baje gutabara iki Sabe uwo mukobwa araza yegereza Sabe babandi baza abandi hamagaye baje bakamera ikigaragara babandi ubwo bakamera nabo ngwino ndebe yahamagaye ariko abo bantu ntago bavuye kure bave mu gipangu cyaho Sabe yaguye impande yaho bivuga ngo uzi ko igipangu kibamo kameramani wande wa Sabe icyo gipangu icyo gipangu ngwino ndebe yagahaza na mukuru we n'icyo gipangu nani modoka yaparika hari hantu uzamuka mu gukurika imodoka utaparika imodoka yawe uko izamuyemo izamuyemo ibiti bya isharura ahandi hari ikimodoka giparitse kiyamaze imyaka ngira ngo nk'iya Kariroso Kariroso uramuye ndamuzi wo mu Gatenga wo mu Gatenga imyaka amaze yigendeye babyumvishije cyaboreye aho none uyu ndabyo zihari ni za ndabyo nazo urumva zikeneye imvura nk'ubutoya ngo mu buranze yego kajyo ipangu kiyamo abantu barenze icumi kajyo ipangu Sabe yakizagamo icyo gipangu ngwino urebe yakizagamo icyo gipangu mukwanda we ngwino urebe yakizagamo abavuga ngo ngwino urebe ngo nimba mu Gatenga nimba baheshye umuntu uzi ku kadege mu karope gaba umana umanuka shaze mu gikondo n'ubutambuka mu rugunga wigiye hirya gato hari ahantu munsi hari alimentation urumva apareka mu modoka hari n'amaroji uyu manitse mu gakitsemo hagati niwo ngwino urebe aba yego nihaba kuva kwa ngwino urebe ugera aho Sabe yagira ikibazo ni iminota ingahe ni iminota itanu ku muntu uranabonye gusesengura naza basesenguzi ahubwo batayisesemi basesenga ibyo batazi ngo bisongo gutega moto nta moteri by the way nta naroji ihegereye Sabe icyo yaba yarazize yazize bere kuba yaranyweye mujye arimo aragenda bamwe akajya imbere abandi akajya inyuma urumva niwo ngombwa nini kuba yarahamagaye ashobora kuba yarahamagaye abantu azi ko bagiye kuza gutabara Sabe kumva abo bantu bari barwaye Sabe ari za ntumwa za nshuti turi badusangira za zindi za zindi dusangira n'indaya dusangira n'abanyama basangira indaya n'abandi niko bimeze nawe urabizi yego ahubwo wowe muhire wagira ikibazo ese agahita aguhururiza ati ngwino urebe ati ngwino urebe saba nanjye kwikora mu nda sha si wafashe ko wafashe amabuye ya radiyo agashyira sha turabazi sha ariko umuntu azagira gutya ye nta muntu uzamfatisha reka uzanagera mu rugo iwanjye cyo negera ahantu nkunda gukinira biyar ubwo biyar uzayisiga uburozi sinkuri umujyi singamana igihugu nta n'ikintu na kimwe gishobora gutuma njyewe wamfatisha gutya wabyumvise muhire ndakumva neza Sabe azi icyo bita akagambane n'ubu ngubu Sabe Sabe witonde aho uri hose Sabe witonde Sabe aho uri hose hose witonde ubu sinzahuke abana yahaye umugati ahaye ibibere yasasiye yagaburiye babonye ukuntu bafasha bakabatoza umurongo abana barakaye abana barakaye abana baje imihanda urumva ukuntu kino kibuga cy'itangazamakuru twega mutagenze neza ahubwo mama mwaba ibitambo by'ibifi binini mwebwe muhire katuve uriya mukecuru witwa agakecuru uwamwise agakecuru ntagaragara agakecuru ka sokitaho ka nyoko mujya mumenye no kubaha sundi waryingura ukagira ibitekerezo bizima wanywa inzoga zidasenya ukagira ibitekerezo bizima navuga ngo uriya ngo cyacana niwe mbwira wowe ngo abasilamu ngo uriya munyamakuru w'ikinyamakuru ngo amubazaga ngo umusilamu ngo nakari agakecuru ndi umusilamu usona nyoko banoza shahadu isona nyoko banoza shahadu cyangwa isona nyoko barambwiriza iyo tujya mwezi ramazani ngo ufunge iminsi mirongo itatu wiyime ntago ndi intungane wicuba kuko njyewe navutse mu nda ya data na mama donara tubashahado sindi mu jardine ingurube z'abanye nyinshi ibitekerezo bipfuye byawe abanyamakuru barabashuka muhire njyewe ibyo mvuga hano narabihagaze imbere ya ribu njye nabivuga kuko njye by'umukecuru yatangaje abitangaje urebye n'urwo rukuta ariko nahaye umukora ikintu bita abanyamakuru n'abasesenguzi babye kuri batomura ngo bajya oya nibyo ariko bageze ye ntago nza bambwiye ati saniye ngavuga ati musa katanga ukatanga ugera nahanga urumva ntabwo isesengure none warabona abanyabazo y'umutari mbariko
umotari ngo hanyuze ngatwaye moto reba ngatwaye moto ngatora ngo save ngaryamyaho ariko shaje content zanyu twakoze content twabesha abantu twakoze prank dusanga ari umwanda uzabaze umwami wa prank witwaga Bact umwami wazo Bagiti sina mubwi ikintu kimwe naje kinkangura ikintu kimwe ubujya kaje mu ndiribu naga byati wa mwana n'uwo n'uzonye gutukana ngaba je kuzagaruka sinakugira inama kankuma mu kiki wanje yego fata ku mabuta naga yatuje kandi yaratuje abavuze nabi n'uza uramusaza twavugagaho yago nibaje bapfukama bamwe banono bagiye kuzaba bakuruza ururimi baza musembaza bakuruza ururimi bavuga ati rwose kubwinde yatunane no mambo rwose yago twakuvugaga nabi kandi byahere ku bifi binini n'imisembabazi nkubwira inkuru nziza ehe uzi neza ko hano hantu twicaye bahita kuri Urban Breeze aha basabona massage body to body nazo zirahaba lokasiyo nziza urumva abakobwa beza parikingi nziza urumva nushaka ifinishu urumva nabyo byose barabiguha urumva zankoko zitari zakora byose barabiguha Sigara kuri Urban Breeze ni munyakabanda. Ugeze mu nyakabanda kuri cafe nyakabanda za etage nziza y'umweru hepfo yanditseho ngo Urban Breeze bagufitiye serivisi zitandukanye zirimo nka sauna na massage ndetse na steam. Ikindi bagufitiye na promotion muri iminsi idasanzwe aho ushobora gutanga amafaranga angana n'ibihukurirwa sauna na steam ukwezi kose n'andi mafaranga baguciye. Nimero ya telefone yabo ushobora kubahamagara uhageze ni 07 kanyirebe neza nababeshya 07 9 42 69 06 46 hagere bazaguha serivisi nziza kandi bazagukoraho ryake nawe ndagutumye nawe uzaze umunsi umwe ngo simaje kurya finish nawe uzaze nkotesha umunsi umwe twikomereza ndafite hano hoya hapa nahatarutse man ariko ntabwo yatarutse nyimuke ntabwo yatarutse yaranyereye man yaranyereye yicarira kuguru man yego uzantu wahataruka ngaho umuntu uvuga ko yatarutse uriya ngo ni karara iriya ni indaya nuza sabe imwe umugisha man sinawe amagambo ukoresha iriya ni indaya sabe akaruta kandi karakamera muhire mu kiganiro nakoye kuri channel navuze navuze nakuntu wafata umusambi abazungu kamera mazamarejo nakuntu wafata umusambi abazungu bava mu bihugu byo hanze bakaza gusura visite Rwanda tuzi ko imisambi yabaga mu bipangu urumva igihe bitandukanye byasubijwe muri pariki yego n'izindi nyamaswa ntabwo wafata umusambi urumva ngo ugeranye na cya kintu kigenda gutya gutya utashyira no kureba hejuru gutya bino ndeye ni umusambi rero dukomeze akaruta kandi karakamera ishyari n'ishyano ryatumye gahe nica mbere akaruta kandi karakamera wemeye ko karara ari wo muntu wavuze ngo urumva biriya bintu byabere Rwampara ese video yayihawe nande yayihawe muri bamwe muri ba bandi baje bafotora ba masike kuki baje gutana umuntu wambaye masike n'indigizi bati masike baje bambaye mujye muri koma ariko mujye muvuga ibintu kuki bari kumutabara wambaye masike jya kuri kariya kavidewo rero ko atariho mujya wambaye masike n'ingofero udashobora kwigaragaza kandi koko mujya musesengura mudaciye ku ruhande ngo umuntu ajya kuguha udufaranga ujya kuvuga ubusa cyangwa umunyamakuru ngo bose nshime twakoreye ababosi benshi nakiza abantu bamwe batwirukanye nta n'imperekeza baduhaye kandi twarabahaye views twaragahuriye ba se n'abanyana na banyirakuru banyirakuruza batwirukana nk'imbwa reka nsuze big man yose shut up maniga ndagusuhuje bro maze iminsi nanakubuze ariko ndagusuhura nawe ni umutigisi wa big man ni umwana mwiza man ni umutigisi w'ino mihanda kabisa umutigisi mihanda ni umwana mwiza man ni umwana uturanye n'imisambi yaje gusuhuza gira rero miliyoni babahaye ikintu zingana nange ngeho sha amaramo zana izo miliyoni babahaye reka ngo umubwire zizane ubutaha narasibye beretse gato impamvu ashinjwa buri ariko nari novuye wowe ndaribona njyewe nturi nkubite beretse gato mbabarire mwe gutukana se cya batubije gutukana oya ntukatukanire mu ruhamu uzabaza gutukana ni bibi ariko we boss ko impaye wowe mugereranyije nk'iribuye urumva ryatangwamo umusada ruhurura zose ziri hano hepfo mazi zabuze
uko bigenda zora zijyanamo imyanda yose niza rwamara zifata rwamara zikamanukaye na Nyabugogo wowe umeze nk'iribuye umuntu yakubakisha ruhurura kanarikandagira fatiro ni foto ubwo ryambukiyeho rero do bose kari hano munsi birenge byanjye yavuze ngo nahaye miliyoni sabe simuzi nani kaya deso muri ryo yangurira wabyumvishije yego uriya cita magic muzi mu ryo yakoresha imodoka gutyo urimo urabyumva bara bose rage yavuga nta numwe nzi mu Rwanda ntago ruswa yeme ahubwo reka ngo leta y'u Rwanda igukurikirana ikubazanira ruswa yatangiye miliyoni ebyiri eh akibazo ufite miliyoni ebyiri hano nshanga abanakere nihe nakuntu nabuze kamera nziza sha amashusho yatu murabona neza fresh murabona nyene yaye mark 4 mark 4 mark 5 mark 5 ntago yaso bakire abanje bakire abanje bakire abanje baba baba mama bezo muri amerika muri muri muzo all limit all limit iyo nuzuye muri kuri screen yanjye kubonaga ikiba kuri rezo kubera ko abanzi banjye bananiye nibatuza bose ko uramukandagira ndambukanya barongo nkusanga imuhanga uwo mutwe imeze nk'igifunsi cyanjye nayo menyo imeze nk'aho urya amamesa kandi amamesa agezweho yavaga hari hakurya barazibye urumva reka ugire inama jya ufata ikara ku menyo yawe nurangiza ushaka uburoso wibose ucire kuko nukagende ku byo twakoze ngo uze uvuge inkuru zitari zo urasesengura ibyo abahigi bagiye guhiga uzi kujya guhiga umuntu akaza gufata umuhigo wawe kagakaye n'agakaramu ikibazo burese gatoya bosco yaza avuga ngo uriya mukecuru wahawe miliyoni ebyiri ngo barebe siyaga ngo umurara wa Nyamirambo igihe urakoye ko ndi umurara wa Nyamirambo ibyo byo ni byo ati genda urumva uhiga uriya mukecuru urumvise mukore ikiganiro gishaka gusebya ngo uyu urebe yego wabyujije leta y'u Rwanda ikoresha miliyoni ebyiri zatanzwe zivuga ngo sango niza ngo sabi yatanze ngo nanuza ati akaba bene akaba tumana bakita ngo imodoka y'inyamirambo ngo ngo vigo ngo bagenderagamo ngo ibiki uzabyerekane neza ruswa mu Rwanda ni gisana cyo twarayiciye tubonye n'ahantu batanga ruswa ni ugutunga urutoki tubonye n'umwanzi w'igihugu ni ugutunga urutoki bosco impaye wifata umwana w'inyamirambo ngo mugereranye n'igitarama ubundi n'ubufu bw'igitarama basa ubundi si buriya ubufu bw'igitarama asigaye ubwakina urenze iwabo hariya baracyabaho se babukura hese bari bwihagazeho kabisa bosco uravuga ngo isiyaka ngo ngo isiyaka ngo ibyo ngo ngo ibyo nakore ngo ngwino urebe ngo nasabe ngo nshanga ngo kugira ngo mitandukanya ngo niba ibyo aragore ngo kaganga n'umuntu nashatse kuvuga ko mbonye ko wari wari njye mbahuza ntuzabikate nsambye mbikata se kumenya ko wari uhari njyewe abo bose uvuga ngo mfata nk'umukobwa nk'umuhungu abahuza njyewe narabashinye narababyaye mbahuza muri uru rwego se bahuza gute se barumva leta ibamba ngo nahuje umuntu n'undi ngo mashingira ngo batageze imyaka ye ahubwo bakagira amahirwe n'uzahuza abantu bakabyara umuhungu n'umukobwa bakarera u Rwanda bakabyara ingabo z'u Rwanda bakabyara umuntu uzarwanya haduye ziri hakurya iyo ngiyo bakazabyara ba bana bajya i Bodrigado Sudani y'Amajyepfo bakajyayo babyumvishije bakajya kurinda umutekano bajya kurinda umutekano bagakorera igihugu bagakora amahungu mu mufuka wowe urahaze uba ngo umuntu ahuze ahubwo ujye ugira amahirwe umuntu ahuze umuntu n'undi wowe urangira ngo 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 nsamenya ngo abagore bawe ngo ngo badafaka bose kureka ngo mbwire niwo nyanza gusanga imuhanga kandi murabizi ko ndi murabizi ko aracyo ni inyimana n'inzara urumva kandi nkatinya kuba nakorera igihugu cyanjye nabi aya nibyo natinya kuba nagumura abantu bosco ko uzamucunge wasanga ari muri ba bandi n'uza gasuka ajya avuga nyamara ibintu uvuga wowe urasesengwe wabanye gushinya ngo yadore imbogo ngari muri prank ari gendera abarapfuga ugaruko ushinyagura n'abare n'umuryango we sibyo uvuga ibintu ariko kuki abantu nk'abariya mana ese gize umusesenguzi urafata igikarita cya filimi gikira ibintu noneho cyarajya gikina filimi ngo ajyanuka ngo hejuru ngo ku kibambasi ngura ngo ngo nisabuguye ubundi bintu birya ingubu ari ibintu bireshya nk'iribi ni byo bintu bitanatekereza nawe niyekeremo hano wese umuteretseho
Nese ise ya rwose tuno tubwiza kuri no tujye mu makuru yibanga umuntu wageze kuri tele. Muhi. Sinambaye neze. Oya wambaye neza kabisa. Atumara phone. Fukamye namaguru yange yombi. Fukamye namaguru yange yombi. Upfukamye. Njewe naragiye ndihigira panga ngo ngira ahantu sabyagoye. Ntawe nabwiye yuko sabe. Urumva? Nabonye hano ku kibambasi. Sibyo? Nishaki nkuri umuntu watabaye bwa mbere. Arambwira tumwe arama ati ngo niro umuntu unyera akagohariye. Umuntu yiza gute? Unyera akagohariye. Umuntu ukinye yakoze yagiye gutabara. Hey abuze buze noneho urumva yabanaga abantu baje ngo banze gutabara. Umuntu amarangije ahamagara n'inzego z'umutekano. Kugira ngo n'abara abanyarwanda baraza. Kamina cyuti gakagaza tujyere muri wa mudugudu tubazanya nimba taratabaye nimba tarahamagaje tujye kubita bya rwamara se tubabaze nyaruye leta babaze hari cyo nziranye na wari wamara kuri canoye gende umuranya miramba wimenyere aba bajinga shatu bundi babahaya amata ni babasiza amavuta yo ni mirengwe mana muhiye uvugisha kuri mana muhiye uvugisha twababaje ino mihanda twagabere wese ntabwo ubwashyo mu kiganiro sinamubwiye abantu nana zino zavuma zirwa zivuga sinjye bazifata kakati injira mani sinabivuye muri cya kiganiro nibigize se ngo abasesenguze ngo nibakorwaho niba ari umunyamakuru usigaye ukora kuri Great Hotel wicaraga naka agashaka abana banjye batarya ariko bararya bameze neza baraniga heza bameze nanjye meze neza bro imana irebe irakora irakora waravuga ngo bampa amafaranga tijera kabende usibye kuma muzi mu buryo go duhura nka mushiki wanyi umusira mugenzi wanyi ni nicirana nawe uwo kitabane ngo bayo ngo ngiye ngo kubera ko ngo bakunze ko ndi umurara bro ako yo baragusebejeho nawe ana barambabaje mana none sibyo nazo ngo none kare mana biramiro byabaye cyari kugira ngo byabaye byakugera bite mana sabe n'umugabo ngiye ndavugira umugabo mugenzi we kandi avuga inkuru nabwiwe kandi n'uwari usenze ati ngiye imyaka maze kugira ingana n'urukye rusi usinzi kubeshyanya ndu umusilamu afite tureke n'ubusilamu sibyo ati ngiye ndagishyizemo kugira ngo abantu babone yuko ari ngiye mana uriya mukecuru uriya reka tumite uriya mukecuru mama wacu nyogokuru wacu mana uzi ibipangu uriya mama afite ni uwo mukire kumuha miliyoni ebyiri niwo wamuha eshanu niwo gufata agatonyanga uriya mukecuru afite umwana urumva uri mu nzego zo hejuru hejuru kurekure urumva wambwira ati mama icara aho ngaho ndakurera uzarinda upfa wabyumvise wowe ngo wahaye miliyoni ebyiri iyo ruswa bazayerekane bosco ndakwiyamye bosco ndakwiyamye bosco kabuno kifi ndakwiyamye n'ikindi gihe wamvuzeho cyane yawe bazamuka urukiko rwisumye rwa Nyarugenge uvuga amagambo ruraza rukemura urubanza rurarangira sibyo nyuma yaho tuzana rokete icyo kiganiro gifite ibintu bibiri bitatu na bitanu babyumvise muhiri abo bantu rero mani bavuga inkuru batazi muyimbwira njye abana abanyamakuru birirwa bavuga ubugambo nyange meze nkaba n'abahiga bakancika wabahiga kandi bamwe basinzira za bahabuzi abandi bagasina hano za hano za ganayiti wumva ukuntu banaciriritse urumva abandi bakajya muri bwa sha njye mbaza na mani bro abanywa za mitsingi mugatsinda mukibogera yawe duhuze hamwe mani duhurize hamwe duhurize hamwe abo batumirwa baba abanyamakuru abakameramani bavuye kuri kamera baba abanyamakuru abakozi bo mu rugo badutekera neza bara noneho hari umugore nawe reka mukubitire ahababaza ubundi biganiro mwa banyamakuru mwe nimwe mwakoze amakosa kuza batubwira mukabishyura rero n'umudamu wakoraga kuri ya cyane ikorerwaho na mushiki wacu wari umwana mwiza ko nawe nabonye yahinduye isura ahindura n'izina uwo mugore wakoye ku kinyamakuru cyitwa urugendo reka nkivugeho nimba uriya witwa Jennifer yarajyaga ngo uriya mukecuru ngo waze ngo kiriya cyayi ngashyira ngo uwange umuntu ngo wakomeretse ngo kiriya cyayi ngo wakize ngo kubera icyaha gitumwe n'andi ngaho ngo uriya mukecuru ngo rebe nimukurikire ngo wasanga bafashe ari amashusho sha nawe ujya hano bibaza ngo nimushaka ngo gutwara inkuru ngo banza ngo uriya mukecuru ngo mukoreshe ngo bwake ngo uze muvugeho ngo uzanyishyura angahe
nimba mubishyura icaro zibamanga nimba nibifini ndyaragafasha baraza kavugira abantu yaga kavugira abantu bagakira sabe na kaza nabagore hari abakiriza bagakira abo umwami aha mata bamwinya mavuta aje mana muhire ngubu ngubu urumva kandi ya Catherine yatangiye huta wumva ibintu Bosco yavuze urumva hako Bosco yakubabaje pe naga rubwambira mbabanye mana naga rubwambira maji kandi akavuga inkuru adahagazeho ubuse yavuga ngo kuri ngengo nura mu petrolia witwa kaganga urumva gibya kaganga nakanaka urumva mana muhire iriya nkuru yavugaga arayizi neza yatangira yizi neza ahubwo ajya abaza abantu bari kuri ino mihanda urumva Wetu zombi abantu kuri no mihanda ajya babaza yumve ngo isaka ni muntu iki yamari iki abatumirwa ahubwo atumye abatumirwa muri kino gihe urumva batagira gute ndayikora batagira gute kandi nangira hano gatoya batagihabwa n'agaciro bageze mu kiganiro cyabo hanyuma bari kumubaza ngo mubaje kuza gufata video sinzi iri mpamvu wenda kiro kibazo baje kuza kukibaza kubera ko byawe kiro kiganiro mbere yuko kiba habayeho inama kiro kibazo wabajije uyu mumama nicyo cyaje kuza kuba n'ikibazo gihambaye cyane kubera ko n'uyu munyamakuru ntabwo agomba kuza kubaza ikibazo nk'iki ngiki urabaza ngo umuntu ubona muri video ngo niwafashe muri video ndetse nawe kimbere ati hangana n'umutumaga yabagambisha ikaze kuri Bosco Empire by'umwihariko abantu kubeje kugenda mu kanda subscribe harimo ubita ngo Isiaka manager ndetse n'umumama bita ngo ni Murekatete Fauzi uyu nguyu akabazwe ku izina rya maîtresse twihagara mwumve neza cyane mu by'ukuri abantu benshi cyane batagarutseho mu buryo bumwe abenshi bakavuga ngo uyu mama mu by'ukuri bamwishyuye kugira ngo aze kuza wenda kuba yavugira mu rungi sabe ndetse abandi bakavuga ngo uyu mama ngo ashobora kuza kuba avugisha ukuri ariyo mpamvu navuze ngo nze kuza gufata umwanya nk'uko benshi cyane bagiye bansanga ni boxe bakankubita amaringi y'iki kiganiro cyane kuri YouTube cyo ntago nari nyizi hanyuma nyine ndagenda nyumva ariyo mpamvu navuze ngo nze kuza kubasesengurira hanyuma tuze kuza kureba niba koko uyu mukecuru ashobora kuza kuba yishyuwe amafaranga menshi cyane kugira ngo aze kuza kuba yabeshya abanyarwanda ariko ntago byaza kuza gukunda gufata abantu barenga amamiliyoni ngo uze kuza kumwita Isiaka manager ni muntu ki kubera yuko imico ye kuri social media biri kujya gusa n'iby'umurungi sabe amahirwe wenda Isiaka manager wenda twagize nuko wenda ataje kuza kuzamuka cyane na wundi yaza kuza kuzamuka nawe akagira igikundiro cy'umurungi sabe n'ubundi yari gukora nk'iby'umurungi sabe agira gute akora nibwo guhereze wenda urugero rwa hafi rw'ibyo yakora iyo bita kaganga agafata umukobwa ngo yasambanyaga yarangiza akamumukingira mu buryo bwa planka n'ubundi ngo baza kuza no kubana bikarangira turekira ngo muri wamwumvishije ntamwumvi ngiyo nza kugirwa amahirwe ibihumbi ijana by'abasambu mbura gato ngo nkabakara mabera mukaso ni wabishyizeho ibyo bihumbi ijana fata stade amahoro twubakira umusakuni ingana uyikube kabiri wumve ibyo bihumbi n'ibihumbi ngo noneho ngo ngiye ngo ibiganiro ngo nkora ngo birebwa n'abantu ngo 900 yego beze niyo babicumi beze nabawe sibyo si abantu se ni nyamaswa hari nyamaswa rero akora kuri subscribe gutya wari wabona na marejo zikagasimba kabaga karimo muri wese cyangwa kari kakara subscribe si abantu babaga kane n'abantu fasha hasi bro ko nzagukubita noneho icyo bita cya gisasu cyave mu Burusiya cyakubise muri Ukraine yego Yazamutse kizava Nyarugenge. Yazafora umuheto. Mite nko kubitira mu ivi. Kikomereze Imana ibagire neza muyire gusamane. Icyo nkukunda muyire nuko nta bigaro ujyamo witumira n'abantu bagasesengura buri wese kavuga ibye. Wowe muntu agomba kuvuga nyose umuko afite uruvugiro rwe. Dufite amacana natwe dufite aho kuvugira. Tukana ku musozo. Cya kugira ngo uce amazimwe cyangwa se ugaragaze ukuri kw'ibihari. Ndese n'uyu munsi n'abantu bareke gukomeza kwitwa cyangwa se kwitwaramo inkomyi sabe bavuga yuko ngo harangwa ngo yara sinza amatitre nsigaye mbona muri iyi minsi ngatinya no kurana ibiganiro cyangwa abona na kintu kirimo ngo hoteli ngo yarayemo ngo bazanye manager bayo ngo sinzi ngo yikanze Land Road ngo asibuke igipangu ngo yagize ute nshaka kugira ngo uce amazimwe nino nkuru tuye tunayisoreza na rwose tugiye no kwivuga tuzagaruka no kubindi mana ikigaragara sabe hari hafi ahantu yaguye na hoteli hari yego na hoteli hari nago twahita hoteli mana ubusabe niwe kujya muri lodge ya bitanu wapi yandi nuka mudukari twindazo muri hoteli nara hakurya ari za gikondo mana ara zambura buturo nakwere kujya neza sabe urumva uri ukasame ngo bamufatira ahantu mudaga ngo ngo kuyango mu mugabo ngo wanywe nirenga mureke ngo bavayemo imete ngana musigira ngo nyamirambo muri hoteli bamufatemo
ubusaza menaga zahe muri kwe bamwe basiye bajya kurenza bakaje kwishyirira tujya duhurirayo bamwe mukavara mukagira merano hafi ya feruje arahantu bitsimu muso mu migino kuntu bamanuka muri cave baze bakazamuka tuba tubareba natwe buretse ibi bintu bihari rero mane nta mana sabe umuntu wamubonye hariya ni mutwara sibo ni irodo ryamubonye hariya ni wundi mu mamaro wandora mu bintu by'icyatsi urumva yikwije bigira hano hanze niwe muntu wamubonye n'abandi bantu batatu ahubwo twibaza ngo kuki sabe yafashwe akajya guhishwa inyuma y'imodoka erega sabe we buri wese wamubazaga ntabwo ashaka kuvuga ntibibaza ngo kubera icyo atashakaga kuvuga hari impamvu se kubera icyo akagofero yagakiraga mu maso hari impamvu se yego sibyo muri sabare hose aba yambaye ingofero ibyo byose byabaye rero sabe yarabati izina ryanjye rirarangiye gusa nubwo nawe nkuko ngo agiye hanze yagiye hanze se wamujyanye hanze nk'abanyamakuru umwe reka mbabwize ukuri shimire ubuyobozi bw'u rwanda ndetse n'uramuvandimwe ukora kuri bnb fm umwezi wagiriye umuvandimwe yago mvuga ati iturize nyuma yaho bakajya bamugendaho akiturize mureke sabe kuko ntabwo muzaba nkawe ntabwo muzagira amakamera nk'aya ntabwo muzagira amatara nk'aya ubu se niho ubu wakifata ukigereranya n'umunyama witwa pitanye ni bora bora wesitari umujyi wa kigali ntabwo wamuhuye none se tuno tu yutube icaro nanjye nihereyeho turi aho ngaho ninde waba purezi komferensi ziba harimo n'umukuru w'igihugu rumva n'ahantu hari ibirori by'abaminisitiri n'abadepite ninde mwe mubona ujya atari sabe ninde muntu uhabwa furikansi na radiyo rwanda sabe ntabwo bahora yari live ntabwo biba bihari hari imbaraga zo gukora muvana amaboko muvuga mukore neza bro mukore neza nk'ubu ngubu uriya ntuzura mujya mu bitwa urabosiko ntabwo mutubaye gutara inkoni ngo agire gute ngo ahite ko ntaho yayitarira ahubwo ni ukuvuga isi ya kabuza gute mu kiganiro iki ngiki amahirwe agira ko atava mu rugo aba yicaye n'agatelefoni ke urabona aritarapeye agatelefoni ushyiramo gutya reba akayabo imana izafashe ubone kamera sibyo wowe nugera ku mihanda nugera ku mihanda gushaka inkuru uzaba unyemeje wigenda ku byo navuze ngo uze ubisesengura kuko hari igihe uzasesengura ibyo navuze usanga atari byo usanga umuntu nka cya gisiga kinini kitoboye inda abadukurikiye mwese rero barabajya muri komantere mugatukana mukomeze mutukane ko murebe ikiganiro kirangira yaba mwese mwarebaga ikiganiro mutukana kikarangira yego mugatukana ko nutukana se ndaburara nunuka se ndapfa nunuka se menerivare y'abana wanjye urayishyura shimira mukecuru waciye amazimwe kandi breaking news nanjye amakuru angezeho ni uko mutazanye kumubona mu itangazamakuru inde uriya mukecuru buriya buriya amazi nayo gucimba akariga buriya kuko uriya mukecuru ibyo yari ashinzwe mama we ibyo wari ushinzwe warabikemuye amafaranga bagushinza nimba warayiriye ni akazi yari ariye ni ngewe akereka ahubwo ni ngewe sabi wayamuhaye yo nivumbura umuhigo ngewe nivumbura umuhigo unyihera amakuru mwese mugenda ku biganiro nakoze ntazajya wicaye muri tamu neza muzambabare ntawemerewe gushyira ishusho yanjye mu biganiro ari muhire we ntari bida ari bigimani ntari birye ariko nawe undi muntu wemeye kumfata ngewe igisura cyane naharaniye ngewe kugira ngo ubone ni n'ubu bwanga ngewe tuzanye ngira ubwanga tuzanye ngira ubwanga aya ni amavuta umufana nyine bati cekati ngenda kwikundira oh dimitri shimira baba muri leta z'ubumwe za amerika shimira umumama nsuje cyane aho uri hose maximum respect warakoze cyane umubyeyi we kandi cyagoza ku mutima shimire umudamu wanjye utita ku bantu bavuga ubugambo ngo bivuge ngo shire wanjye ngo bakubuze shimire umuhungu wanjye w'imfura babonye iby'imihanda ko abantu bo muri iyi mihanda baba bafite ibintu by'ubugambo ubugambo budashira ntanagusuza rwose ku ishuri uzanze nta manota meza kandi uzakomeza utera intambwe murafite abahungu babiri b'impanga nabo barabona ati papa wanjye tuzarwanira igihugu zabatoza gukunda igihugu no kubana gipfira yego iyo se baba bataradupfiriye bamwe na bamwe tukaba twicanga tuba twararimbutse tuba twaragiye se yego tugere ku musozi urimo nta kintu badatwikomera isiya wakoze cyane buriya nawe ubabwije ukuri nk'umuntu wageze kuri tere umuntu wabonye buri kimwe cyose gishoboka kandi wabwiye n'amakuru menshi ikiza ni uko
twakwifuriza muri ngisabe kugira ngo arware yoroherwe ejo tumubone mu kazi buri umuntu amazi iminsi bitatu baradakora ntagaba yirwaje agiye kumara hafi mana by'umwere bibiri ntagaba yirwaje none tunanenge karabo n'ubukabo k'Imana ngo kandi muravuga ibiki karabo k'Imana betere nyempreng umva ibintu navuze karabo k'Imana mureke namwe nahite muzana bikatubiye mureke mureke ntago nahite tuyigereranya yabawe isi ya rero wakoze kandi turagushimiye nanye ndabashimiye muyere nunye nina nzagaruka mujye muri commentaire urumva mutwandikire ibyo twakoze ikosa mutunenge ibyo mubona dukwiye kuvugurura mugire gute mutubwire ni byiza dukorera mwebwe mudahari mutaturebye ntabwo twabasha kujya gute ntabwo twaje gukora ariko abanyamakuru cyo nasorezaho abafurese basomye bitandukanye aho muri hose mukore inkuru nyamukuru muzane ngo sehashika abarwayi babuze aba bajye murira dukore fundraising urumva hari ari imiryango yabuze aho kurara gucya na gutya urumva nanihanganisha numve mu kanya rwose umumama ubana n'ubumuga yagize ikibazo cy'akaguru ndetse n'umva n'umufasha ujye umenya ko ufasha yafashwe yego dusoreza murakoze cyane.